kubera ko kubaho ubuzima bifite agaciro gahebuje byose reka ngire nti igira ubuzima impagarike n'ubugingo kugira ubuzima ni indangagaciro mpuza abantu kuko ubwo buzima umuntu abwifuriza abandi akabuhabwa n'abandi nawe akabuha abandi uburenganzira bwa muntu bwa mbere ni ukubaho kuko agaciro ka muntu ari ntagereranywa abanyarwanda bagira bati amagara ntaguranwa amagana kandi bakongera bati amagara araseseka ntayorwa kugira ubuzima bisobanura kugubwa neza kurama no kuramba abanyarwanda mu mibanire yabo ya buri munsi baba bifurizanya ubuzima bwiza bigaragarira mu buryo bukurikira mu kuramukanya umunyarwanda aramutsundi amubaza amakuru y'uko ubuzima bwe bumeze muri icyo gihe iyo bahuye aramuramutsa ati mwaramutse mwiriweho waraye ariko yagiye kumusezera aramusezeraho amwifuriza kugumana ubuzima bwiza aho amubwira ati wirirweho uramuke urara haryana hataryana harara umwanzi kwifurizanya amahirwe ni byiza mu gusabana n'abandi abanyarwanda babyifurizanya kugira ngo bakomeze kugira umuryango mwiza kugira amaboko n'ubutunzi aho bagira bati gira so gira umugabo gira umugore urakabyara gira abana gira inka n'ibindi byinshi bitandukanye mu ndangagaciro yo kubaha ubuzima hashamikiyeho izindi ndangagaciro zijyanye no kubaha uburenganzira bwa muntu kwirinda ihohoterwa iryo ari ryo ryose no kwiyitaho iyi ndangagaciro yo kugira ubuzima iranga ubuzima bw'abanyarwanda bwa buri munsi ituma bifurizanya amahoro ibyishimo mu mibanire yabo ya buri munsi abakuru n'abatoza mutoza ishyaka ry'u Rwanda ngendikaza dikora ziri dededede.